Chita Magic. No munsi yatangiye gukrashinga. Okay, yaje mu kigano cyanjye Single Mother Vibe, sibyo? Turaganira ikigano n'iki gikora ugifata amashusho na editinga ni bro wanjye King Philosoph. Turakora turanasangira, you know, turachillinga tu. Ndandi bituma ujya muri mood, you know. No, no, baby. Nice, I'm here. Twagiye tujye gutembera pe ahako nyine turara muri famiye ntago twajya kushyira hoteli dufite mu rugo heza badukunda kandi batwishimye gusa mama wawe rero yakiriye ate uyu mukobwa kibacho oya ofet nyine mama yakira abantu neza sibyo ahako nyine byumye ariko Chita Magic. Yes, yeah. Chita Magic. Chita Magic TV, of course. Eh, I just got a grace. Adesa. Nizere ko umeze neza mwe mukurikira Chita Magic TV ku isi hose mu bice muherereyemo by'umwihariko abantu badukurikira bari mu Rwanda. Bari muri East Africa, mu Burundi, Tanzania, Uganda, n'abari muri Kenya, by'umwihariko Afrika yose, n'abari muri diaspora. Nizere ko mukomeje kugubwa neza. Grace, kutangiye gusinzira. Narayindebaga filme. Narayindebaga kaga filme. The haves and have nots. Ni filme imeze gute? Ni urukundo. But it avance. Harimo romance nyinshi. Efo. Tunu turi très romantique, parimo Spanish. Ya. Ndi ndi romantique rabis. Nese muhereza micro ye ubundi umukazana wacu mva ku. Adashes. Abo muri kubona rero kuri screen zanyu ni Umutoni Wase Yvette ndetse na abayizera Young Grace irindi nirihe Husna Mama Diamant. Mama Diamante. Mama Di, Mama La, Mama Cappuccino. Husna. Oh yeah. So, baby, do we in charge? Yeah, Husna, Rico. You know, I'm gonna mention there's a sweetie pupu, Hari. Yeah. Hari Husna. Hari Mchechuru. Hari Mchechuru. Mchechuru, Hari Mchechuru. Garase. Gara. Gars. Akandi ni aka. Nye. Aka? Magati? Aka, NY, ibindi bikurikira. Aka, NY, akanya? No. Akonya. Oh man, bivuge neza. Aka, aka? Ni izina nzi neza ko nana akwita. Hey, kanyove! Ntabwo bikureba. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
bombi buri kubona bahuriye kuri byinshi. Iki kiganiro ntabwo gisanzwe. Bombi bombi bahuriye kuri byinshi by'umwihariko. Niki kibashekeje? Niki kiri kubasetsa? Umuceri n'agashyimbo. Grace arize. Grace guru mutwe twikorera ikigani. Ndumiwe. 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 Bombi rero bahuriye ku bintu bitandukanye. Young Grace muramuzi mu muziki, muramuzi muri Life with Diamante, muramuzi muri Single Mother Vibe kuri YouTube channel yitwa Young Grace abayizera. So indirimbo nshya yitwa umukire cyangwa se umukire cyangwa se umuboss cyangwa se umu uko byumva kose banza ugende ukiri muri ibi bitwenge byacu genda kuri YouTube channel ya Young Grace banza ureba indirimbo cyita uri kunzetsa cyane indirimbo itagejeje ku minota 4 ni indirimbo ngufi kandi iryoshye cyane irimo abakobwa beza n'uyu nguyu na barimo Yvette ugende muyirebe ubundi indirimbo ni ngufi cyane uyirebe uyumve ubundi ugaruke twikomereza ikiganiro nayo pini zase muri comment section reka twinjire mu kiganiro bombi rero kimwe mu byo bahuriyeho icya mbere bombi bahuriye muri City Made Yvette muramuzi nka Kayitesi Young Grace we muri City Made akina muri Young Grace ari umuhanzi kwari Rich Pro producer Mitchell the best ikindi bahuriyeho turi no muri video imwe turi aba best friends famiye ni inshuti abantu wanjye yakwishimiye ejo nitwa turi kuvugana yagupositi watawa ariko izo posti ni wowe wenyine uzireyo ugaradarayidinga ntitubibone aya nawe arazibonye banki urayibonye ya gusa yari yamaze gupostinga Queen yari yapostinga ifoto ya Queen yambaye ikanzu y'umutuku ari kumwe n'umugabo we umunsi ukurikiye wapostinga Grace umunsi ukurikiye wapostinga wowe na Philosophe yeah that's nice kazi umeze neza meze byakuze kuza wanjye meze neza iki gitugiye Young Grace amera neza shanda shimana mind landinze ndi muzima ndinze igihugu cyanjye ndinze umwana wanjye I'm good aho nyamaze gukura ejo namubonyambaye ka dress twaba fille d'honneur wamubonye ariko mara siko yagiye umwana wanjye afite imyaka itatu sibyo ni igikumi akazala nshanu nkwifurije kubyara kubyara biraryoha mani umwana wanjye iyo mureba babona mani barenze tu kandi nyine ahubwo ababyeyi babyumva sibyo mama wari afite umwana mwiza witwa Keza Ariela ameze neza Ariela sha bose ni beza ahubwo Ariela niyo ibuka nuko ari twavuganye ni benzi bucura ntabwo ndagira bucura ahubwo uwo mperuka yitwa Shela mbucura none se reka mini shura cyabyara sibyo rata none se ubwo Grace afite imfura hanyuma ya Grace usibye kuba biriya amaze kuvuga muhuriyeho ikindi kintu uhuriyeho na Yvette cyihariye cyangwa n'indi description yihariye wamukorera nk'umuntu w'umu best friend wawe ni iyihe kuko ari inshuti yanjye nzengereza sibyo wa wundi wa muntu wanjye nkunda turakaranye iminota ibiri hari igihe azinyuzuriza agahita avuga what the fuck kuko na ndikwivugira none se musaza ari ndamuvugira ndikwivugira se njye ndikwivugira nuko ari inshuti yanjye nyine ya danje ako stress ari mwe hari igihe mbyuka mara indi mood yanjye iri off to ako nizo mood zawe byanya byose nawe urabizi ariko nta bintu birenze turarya se aya Grace na shitani nyine afite mood abyukiramo ariko iyo utazi kubimanajinga nawe wakirirwa muri mood rero iyo ubasha nyine ashobora kunabyuka yawe ubannye yifunze kandi rero njye naho undi muntu wifunga ubwo rero nkahita mwinjira nkamujagaraza byamubabaza akihangana byamushimisha agaseka n'ubundi ariko nta kibazo kiba gihari ntaruhari bibaho ko umuntu abyuka akumva ubu mu gitondo aba ari kunywa ntuze juice kubera ko nagiye kumufata mu rugo nsanga ari kunywa juice ntuze ya pome ntuze juice ya pome imara stress buriya nyine tuwashatse kumenya nimba koko bigufasha mu buzima njye nta nubwo juice nyikunda abyuka yinywera n'amazi akonje konje
Yvette, Young Grace, mwami nyanye ryari? Ntago hashize igihe gito nanubwo ari kinini cyane. Ya twamenye nyine gutyo nta. Uwe mwaka? Timiri 2020 ya 2019 gutyo ihera. Ya. Ariko nyine hari gihe yana n'umuntu ugatomera nk'abantu mumaranye n'imyaka myinshi. Sibyo? Ubundi nibyiyongereye. Iyo muhise muhuza, you know. Ariko hari umuntu mumaranye n'imyaka myinshi ukagira ngo nta n'ikintu muhuriyeho. Buriya buryo mwahise muhuzamo nta mpamvu nyine. Iyo twe dusanzwe duhuza nyine. Kandi kuvuga buriya buryo bwiyongereye. Ubuhe buryo? Love. Ako n'umuntu turakunda sitse. Oya, nabwo ngiye ndi kuvuga. Eh. Akana ati kuvuga ibyacu twe. Wowe ukundana na musaza we nibyo ndi kuvuga. Byakomeje mu bana wa. Ibyo byatuma. Abantu wa rukuntu wakomeye kuko oya actually twatuziranye nge nari mu bizine to. Sibyo? Na wanzi. Yeah. Urumva? Eh tukaya tuvugana gake kuri WhatsApp. Kwa ko nkora ibiganiro bya Single Mother Vibe musi ngenda mutumira. No ya postinze. Bivuge fushe ya postinze mu ex wanjye mwaka numero mwana yarazinyima bashaka bari bari mu rukundo sibyo namuga what the fuck mitanye ishaka ex wawe uhe ntabwo umuzi atari wa wundi tuzi oya ntabwo ubu ya ntabwo umuzi sibyo ni mu ex wanjye ntabwo azwi actually na yarampostinze mitavuga oh wow uyu ni ex wanjye ushaka kuma numero ye ko nuvaga mwikumburiye arangije arayinyima sha oya none bitavuga ku kiki baby nago biba byoroshye urumva oya mana twavuga umva ngaji umva umva ngukira Grace umuntu nago musanzwe muvugana none Grace yari wa muntu nje nkabona akohereza ama link kandi abasitari benshi bakunda kugira iyo defu akakwirirwa kohereza ubu link none ntakubwiye ngo bite byo kwandika ngo head of farm se ibyo bya farm ni urumva nano ni koga trick bakoresha kugira ngo ujye muri mood ye nyine umve ko ugiye kumufasha ngo gushaka kuri start urumva kandi ntari famiye ye urumva at least banza unajijisha uvuga ati bitese wari umeze fresh se noneho reka ngwereza akantu umbitire kuri start aho nawe mba nagiye muri mood yawe akurohereje noneho hari akantu hasi bitubona ko hari groupe yakoze nyine ni broadcast ya agenda nyine abihereza abantu bose ugahita ubona ko atari yo nyine byagezeho njye rero nkabona buri gihe yanyoreza ibyo bintu umuntu arifasha abonye wa postinze umuntu actually uwo mujama yari umushuti wanjye yari umusheri wawe oya yari umushuti wawe wamwimye nimero mani sina namuzi tu undi wenda ibyo kuri phone ji reka dupfushe yari umusheri n'umwex reka tugerageze umwex mani n'umuntu umwana huye umuntu ibintu byo kuri nuze tureka no gupromoting abantu batanakwe gupromoting upostinga umuntu mutaziranye njyewe oya dushobora kuba turi inshuti like tumaze igihe tuvugana kuri phone tukaba close ariko ntanakuzi ntarakubona face to face sibyo ushobora gupostinga bitewe n'impamvu sibyo ubwo ngubwo abarambi ngo wapostinze aniseti mu minsi yashize impamvu yari yiga aniseti ireganwa aniseti ngo mfitiye crush kandi njyewe nakoze amavideo yarambwiye aniseti ni berange ni berange njyewe ngire aniseti yarambwiye ngo ese ngo wampostinze ngo njyewe nkibona abafollowers urumva icyo washyizeho imitima nge kwari kugira ngo abantu bibaze se twutuna twudutima actually nyine hari umuntu wabazi uhora kuri status zawe none bagahita nyine bazi abantu bafite ama interest nyine kumenya ngo ni umuntu ninde itahabwira uwo ari we so uyu nguyu rero kunyandikira mbwira ngo ampaye nimero z'umuntu adasanzwe amvugisha iki n'iki sinamusubisha ese nyifungaho none kugira mwereke ko ndi mama lao banza umve nawe bita kugira ngo ko ndi mama lao njye nta nubwo nambwiye ko ari ex nta nubwo nambwiye ko ari umu ex wanjye nambwiye yo wawo uwo ni letiri ni kanaka wambara ukamana imeho ye naramubuze sibyo ni umu ex n'abantu mukundana mugatandukana mudashwanye communication mukagenda muyigabanya mugatandukana noneho nyuma nta deception nyuma nza kubira nimero ye noneho arayinyima noneho kubw'amahirwe manza wumve yari atacita yarayinyimye sibyo hashize nk'iminsi ibiri imana sister w'uwo mutipe aranyandikira heshu iki ni iki ndashaka ndakumbuye wamfotoreye abana ibiki ko njya fotora abana mutamubwira wawo banza umwe nimero ya bro wawe ubundi dupanye gahunda ahita yima noneho ndangije mwindijyaho uyu nguyu mpita mwandikira namwe ngo mvamane ya nimero narayibonye
tutangira kuvugana gutyo mutumira mu kiganiro cyanjye Single Mother Vibe ahageze ibintu byabereyemo ni filime tuzayivuga muri saison muri part 2 cyo kintu natwari tugeze ni muri part 2 biga ndabizi uri kuzine wanje ntawe uri buze kubeshya sibyo nyemere musubeshye kuzana oya yose ntago waje kumbeshya Grace, umunsi mukora single Mother Vibes ni personal videographer na photographer wawe ni musaza wa King Philosophy. Yeah, sure. Niho urukundo rwabo rwatangiriye uwo munsi. Njewe mvugishukuri cyambe. Ngira Jina nyemera kuvugishukuri ndavugishukuri namwira kubeshya ndabeshya. Byose ndabishoboye. Reba hano, reba hano nkubwiye. Ngamubwira ife ngo ife no ya Grace avugishukuri. Okay, I will give you a chance. Dukora ikiganiro nyine urumva nibwo bwa mbere twaduhuye na Yvette Live. Turakora turanasangira turachillinga tu. Ndandi bituma ujya muri mood, you know. No baby. Naje ndambira ahita ambira. Baranyica ariko. Oya. Yvette. Sizi ari campoish bamwita. Oya. Baba se kindi kibazo. Mwikoze gitandukanye nibyo. Burese gato. Byararangiye. Oya ngiyewe baby twatuziranye, sibyo? Baby twatuziranye. Yaje mu kiganiro. Burese ninde wapo foto ndi imbere. Mani ngiyewe reka mbwiye bataza ko mbo ntabyo nzi. Gusa ikintu nabonye cyo ni kimwe, sibyo? Ngiyewe baby urumva namutumiye mu kiganiro cyanjye. Ni ngiye wamutumiye aho dukora kuri studio, sibyo? None washize nk'ibyumweru nk'icyumweru nka kimwe cya bibiri. Uwo munsi wabonaga bimeze bite? Hagati y'umukameramani n'umutumirwa. Nyine Ive yankubita. Wabonaga ibintu bisanzwe. Ofete Ivete arablaga agira ama blog, sibyo? Ivete yarambwiye ngo mani ngo kiriya cyana se. Urumva? Ndamubwira kiriya ni petit frère G. Ndamubwira ni petit. Yari blag sibyo yarambwiye ngo kiriya cyana turi ku blag sibyo yarambwiye ngo kiriya cyana se ndamubwira ni petit frère ndamubwira waguyemo se nguhe pasi aje ndamubwira nabirenze wane nyine byo ku blag yaramugutaha atashye ndamubwira none se nagusezera wa mupapa w'inshuti yacu kuko nyine twarangije gukora ikiganiro bro twarangije gukora ikiganiro bro akomeza gahunda ze nge nsigarana na Yvette turi gucilinga mpita mubwira atashye ndamubwira nagusezera kiriya cyana se barasezerana nyuma hashira icyumweru kimwe cya bibiri twicaye ahantu igikondo kuri pefa ndi kwicininga n'abashiki banjye yes ndi kwicininga n'abashiki banjye mbona ubundi iwacu nta muntu ujya udusura tutavuganye kuko ni kure nta n'umuntu wagufungura gete yacu iba kure cyane ndakubwiza ko yo ni hafi yaho ni hafi sibyo bizdon kubisaba ni heza kuba afite imodoka nziza urumva kuba afite caterpillar urumva no baby twicaye ngiye kubona urumva umuntu nsura ni umuntu twa dufitanye gahunda nago wango aho ngo n'importe quoi n'importe qui n'importe what ngurambona sibyo ariko Jado yaragusuye Jado ni be mureke sibyo no ngiye kubona mbona baby araje ndavuga no se mu baby ko aje dufitanye gahunda nawe ariko nawe nabikunze ni umuzungu ntabwo yigeze anyikoza kandi ninjye tuziranye ntambona ari kumwe n'uwa muhungu wa Madrid mpita mvuga oke ni ibyo nyine tubwo byarahuye tubifite ukuntu byahuye sibyo nyine nza gusanga ibintu byaciyemo sibyo nta masoni mbabarira none nse ariko kuri cyo nta bintu birenze nuko nyine naje gusanga bakundana hanyuma Grace igihe filozofe aza kwereka mama we uyu mukobwa wari uhari aza kumwereka bacyagiye bazi igisenyi ahubwo nijye twajyanye sinzi impamvu buri gihe uruhimba inkuru njye namubwiye ngo twagiye na Grace tugiye gutembera ntese mu rugo ntese iyo ugeze mu rugo ufite n'ahantu heza ho gusura mu gihugu sibyo
twagiye tugiye gutembera urumva bien sûr nako twara muri hotel dufite famille twagiye tugiye gutembera pe ahako nyine turara muri famille nako twagiye kushyira hotel dufite mu rugo heza badukunda kandi batwishimiye mais bon oui sibyo nyine urwo ni gusa mama wawe rero yakiriye ate uyu mukobwa yakibacho en fait nyine mama yakira abantu neza sibyo ahako nyine byumye ariko weraz ko mama yari inshuti yanjye ngore ibindi yabonye muri interview yawe ibindi yabonye muri interview yawe yubuka yarabonye afite amasoni shirase shirase yagiye umuntu soni z'ikimana iyo nta kintu kiburi gukora na soni ngiye kuvuga ikintu kibi kuba hari umuntu mushya aho ngaho n'urukundo rutarakomera niko umuntu w'umugabo nari mvuze kugira isoni si yarasanzwe kuri wowe iyo nta kintu kiba gihambaye kirimo urukundo n'urukundo kandi abantu bakundana ntabwo babihindura sigerata rero ababyeyi bagukunda baragushyigikira ino ya ukwerega ni umumama mwiza sibyo yubahwe turamusuhuje mama yanguwe nizere ko ameze neza ni umubyeyi kabisa ni umubyeyi nkunda cyane ni umubyeyi ugira urugwiro nk'ababereye nyirabukwe buryo urabizi kuturusha yatubwire yakwakiriye ate Aso watubwiye tujye kuguhuriraho twese nk'abanyamakuru nyoko buko yakwakiriye ate Grace yarambwiye ngo azabimbwira igihe nyacyo abandi narebe inzagogera mbone nka Grace cyangwa Philo igihe nyacyo rero ni iki ngiki rero nagamufatije cyangwa waramubujije oya asubu nta kintu n'uzabuza umuntu uko yagiye ashaka ariko mama Grace ni umuntu mwiza ni umama mwiza ariko ubwiye n'ubushize tu yarakurenze oya akora inshingano ze umubyeyi nagakora ibintu kugira ngo bamushime akore nyine ibintu nyine bimuvuye ku mutima kuko umuntu ukoze ibintu kugira ngo agaragaze yuko nyine yajijishije utubibona ikintu umubwira ndabizi neza ari kureba iki kintu mwiza imana ijye mu mugira gira ikintu umubwira message uvuga ibyo ushaka ngende kuvuga ibindi ndashaka ko umugira icyo umubwira kikuvuye ku mutima cyane umumama mwiza turamukunda turamwishimira Kuri Saint Valentin nabonye Ni Saint Valentin gift bamuhaye. Ni imwe muri gift bamuhaye. Ni umwana ntabwo ajya agira ibanga. Yari yuzuye imitoma gusa kandi amupostinga mu Gifaransa gusa. Si yo mba oui. Parisienne. Ese bite byawe. Iki ni ikiganiro isanzwe. Nta kibazo bintepe. I'm proud. Nta kibazo mfite. Nukuri I'm proud. Noneho igihumbi ku ijana. Sibyo? None si ubwo nkubeshye. Inkweto ni nziza. Ka turebe. Afite n'amano meza. Wow. Sibyo? Ibyo ngibyo rero ntabwo bitandukanye no kuri Grace. Nanjye ubwo fete si ikintu kimwe kimwe ugomba kumenya ni uko izi gift twambaye twazihawe n'umuntu umwe njyewe iyi nkweto brada wanjye yayimpaye kuri bonani sibyo twinjira muri mwaka wa 2021 noneho izi ngizi nawe bazimuha kuri Saint Valentin nshya wari umva uriya mugabo ariko ashaka kuba yavamo umupapa mwiza nibyo se nibyo adanje se Kuranye ikiganiro afite amasoni. Nta masoni. N'ubushize bavuze ngo mfite amasoni. Ndabona nimba nshaka guseka, njye ndishimye tu. Ubundi tuganira ndi kubona cyane uru ruhande gutyo meza. Ariko mu kiganiro cy'uyu munsi. Nese ubu mfite umujinya w'iki? Uvuga ufite umujinya w'iki? Ibintu uri kumbaza, nese ubu uri kumbaza ibintu bishimishije nese nkari iki? Yaguyemo fo fo fo. Adasa nyine. Hanyuma Grace n'ubundi nyuma yuko ari best friend wawe mwabaye inshuti nyuma ubwo yari yakwimye nimero y'umuntu wikundira ariko ntabwo namukundaga ntabwo namukundaga narayishakaga just gutyo biraho
Okay, ntago ari cyane kwa kuyo nyikenera ari kwa urabona reka umbwire y'umuntu anyandikiye aciye kuri statue mpita menya ko atanyene kuko ni kwa kundugwa kuri statue y'umuntu kaita umwandikira just ariho ngusabira ikiganiro ntabwo mba ngukeneye ntago ubunyene iyo nyeneye unyandikira neza sibyo rero none nge naciye kuri statue mbora mu postinze mitanye mwaka so urumva ko ntago nari mukeneye cyane just nuko numvaga nyishaka ko ntago nari mukeneye mubaza arabizi ko ntugaho ndi neza Grace, ikibanza aho ngaho ndi kubona wagiduhishe kiraga cover ka diamante kugira gute muri telefone kwa minyone kwa message nise ndi kubona nuko ndi gupoza ndi kuvuga ikibanza miliyoni n'amagana iPhone miliyoni na magana abiri ni 12 cyangwa ni 11 Pro 15 zamura turebe zamura twerekane set ntago nakwibagirwa ahubwo ngo nijya kwa minyoni simwibagirwe umugabo utangizwa n'izina doctor sibyo doctor umuvuzi sibyo aravura ibifu by'abantu ahantu h'umuhondo sibyo kwa Kayitesi kwa Kayitesi oya nabwo nkabinkora byanya byose aho Kayitesi nabonye ari gukatira umuntu biriya ntabwo biri dope man sigaye mfite amafaranga icyayisanze cyangwa waragikatiye nahise ngura kandi kabari kandi nabonye gaciriritse ahubwo shaka wumvise ikibazo cy'abagore ba fake bakunda amafaranga shaman abagabo basi kandi barahari kandi ariko n'abagabo nabo badafite ubwenge umugabo asize umugore mwiza abana beza agiye ngo kwinjirira undi mukobwa umukobwa nawe ni nko undi bavuga ngo umugabo akugurira njye mbibona ku mastati y'abantu umugabo akugurira imodoka nziza hanyuma uragiye igize ikibazo umutipe uyu gukore mu garage ni utangiye gukunda kuruta undi wari kugurira sibyo urumva nero nihangane ntabwo ari ibintu birenze tudutanga example nyine ibintu biba mu kandi koko shabi ba city made uyu munsi ni muci cyakoze araza gushya ni fire I can't wait muri sata tunje barabizi mba nicaye muri shamba none ari kuntu nicara cyakwireba na ngenyera ko singunda ikintu ndikureba basakuza bano bantu baradehonja cyane man oi harimo ikibasumba cyagiye akamo best friend wanjye ubwo se wazumbaza iki Nifaya umunsi saa 3 z'ijoro kuri RTV ntimuze gucikwa rwose. Uyu muntu yakati yo ndaramubwira ati nge ntabwo ariko ndumugore. Ukaje unyita umugore wawe ndakwiyamye nundi munsi. Ariko nibyo. Mweza rwo mba ndi umugore we. Mbasa mbira ati wahabarawe. Habimenye. Aje unyita umugore wawe kandi asize umugore wawe murugo. Ego umuntu ajye yemera icyo ari cyo. Sister Jean yarakubwiye. Ariko ngo wasize ngo ni ngo papa Joy ngo sinzi ukuntu yabivuze papa Joy wamusimbuje kira kigabo none kinsohoye mu kabari ese mubwira akabari na kande ko arakanje nese iyo umuntu akabari rega n'umundi nimba arashema amafaranga uriya musaza aragutinya atantinya se rega babizi ko ari mu mafuta nyine yabukore staff zirenze agwamo not sure confidence umukire waririmbye ni nkuriya nge nkunda ni umusponsor wawe waririmbye afite hoteli warenze wa Yvette ni umukire wanjye bafite hoteli kandi bo bafite akaresitora nyine gaciriritse ni akaba ni kwa murokore sibyo ni muri mukubita kandi njyewe umukire wanjye afite na hoteli ntabwo wabinkore congratulations baby yo adasa hanyuma uburirimbye umukire ni iki washatse kuririmba mu buryo burambuye mu ndirimbo yawe nshya ikintu nashaka kuririmba rukikundana n'umuntu sibyo nk'ubu ibyo Yvette yavugaga byo muri City Made we yakundanye n'umugabo ufite umugore mwiza n'abana sibyo kumuta agasanga undi mukobwa hanze ibyo nikosa ariko njyewe umukire naririmbye ni wa mukire utarashaka ariko ukuze cyane w'umukire ariko none inshuti zanjye zikambwira se wararaburije wagira ngo waragumiwe kubera ko ugiye gushaka kiriya gisaza njye nkabwira ndagikunda none se abantu bakuru ntabwo bakwiye urukundo bararukwiye si barukwiye se njye narimbaga umuntu umugabo mukuru ariko utaca inyuma umugore we wakuze tuyisaziye uri aho ngaho ariko wabuze umuntu umukunda njye ndamukunda none kirenzeho ni umukire afite na hoteli ngomba gukunda n'ibyo afite sibyo uwo ni we wegukanye Young Grace nyuma y'igihe ni mu ndirimbo ntabwo ari mu buzima busanzwe ariko ni true story somehow kuri njyewe yep
No no. Waririmbye nde? Narimbye ibintu bibaho mu buzima tukwera kuyo nicaye mande. Muri lines ziri mu ndirimbo yawe cyangwa itwumukire. Ni ihe line ihura n'ubuzima bayemo muri iminsi cyangwa hashize? Ibyo mba muri no minsi nkunda amafaranga. Sio? Shaje tarabizi mubaze na warabizi nta coffee na kintu nyine ufete imani amafaranga se kwayoboye isi. Wayanga man na muntu yanga nubwo hari kuntu yaje sereza ngo man gukunda amafaranga na muntu yanga kandi se tumuze ntabwo ukunda amafaranga na muntu ari se ukunda amafaranga sha amafaranga ari yubaho ntago nta cyaricyo ariko mu buzima turimo afite cyaricyo ya ni byose nero amafaranga na definition wayabonera to so rero ngewe umurongo nkuko ari bimbajije umurongo ujyanye n'ubuzima bwanje nuko ikofi ndayuba handa yemera none ikindi kirenzeho ntabwo nzi kwisaba ariko nzi kuyikorera rero nkundi kofi handi n'ishuti zanjye zigeze zimbwira ku mani siko bikazi mu sponsor nyine aba yakumeneyemo Ah nanjye ko ndu sponsor ako nzi kwikorera. Sponsoring ande? Diamant. No, oya urumubyeyi we. Urumubyeyi. No, si sikora ababyeyi batabikora. Eh harabyeyi batabikora. Eh naje ariko nzimenera mu bazitsi gikonje baranwa ariko ngenda remerana tu. Ko ndi cousin wawe. Nkuremere. Ko nyuma y'imyaka 13 nanjye kuvuga ngo tumenyanye kandi uri kuzina. Yesu yakwishira. Ibyo byakwistuzira. Tutaramenera. Shabasi nkuremera iki semana no kuri Saint Famille hari hotel nziza by the way nkuremera iki rero bera ko ntanwe inzoga wow ikintu cyo kurya kimeze neza nk'igiki nkunda ifi ngiye wora ry'iki ngiye nkunda chicken oh me bawe bagukorere tonkets je paye nkuko akayirisha ifi ariko ushobora kurisha ifi nkoko cyangwa ukarya ihe n'indi ziritse urahitamo amahitamo na yawe ushaka iki ushobora kurisha ifi kurisha ifi nkoko donc no need y'amafiriti tu ushobora gufata ifi urisha inkoko kuko ubushobozi turawufite cyangwa se ukarya ihene indi ziritse cyangwa se umbwire bakubagira inka bakore mu mwijima gusa wirije nari bimana je paye tanket mana uri kumwe na mama nawe ufite umugabo w'umukire ufite na hoteli eh manakoze mu ikofi ya bwana sha ufite umugabo w'umukire ufite na hoteli eh urumva nakureye wowe niwe mushya kandi nge nabwo nge ndigusobanukira tite bite ah mana ni ndirimba yanjye ni slang nabwo hari iyo ni slang g nge ndataka nge ni single Oya ndikorangira. Urandemera no kuri Saint Famille. No kuri mana bitari byo kubesha aba barankuremere. Oya rubavu hari aho noneho. Sha, subizi. Bazandobera. No hari abazaje gifirobe. Oya no kugira ubyemere nta nubwo bakurobera. Zanye nkwere ukuntu hagarara ukaje ugira gutya. Ifiza. Wahita wakokereza witurya wituvuga ati mama di yubahwe. Zaniyicariye ku kiyaga. Fresh. Kandi nawe twari tuhamamaje. Sibyo yahari ahongaho hamwe nifotoresha amafoto ya 8 mouth in and out na DM sorry nzagira ibihe byiza sibyo eregura mfite ntimuzansige sibyo tuzakujyana ntago twamusiga ikirato sha sigenana Oya nana ivyo turago twabasiga sibyo ukomeye cyane kuri wowe cyane ninde cyane bose bafite ikintu bavuze ku buzima bwanjye bagana tuzamusiga tukajyana na ivyo Oya nana oya ziryoshye bose nawe wakunda gutera inyamaruka none kiri kibo kwa ivyo tarije iyo turi kumwe kenshi ntago mubona nyine azayeje kumfatiraho free time Undi azaza kuzinduhukira niyo mpamvu yaje mu shitting urumva hari gihe yanditse nkirirwa njyenyine yanjye kufata ka furi akahita kaza akazi nzurizaho mani njyenyine mani bize se mu filime ni ukuba bize muri filime aritonda sibyo arata sinyaba mu rugo cyose ngiye mu kazi nanjye ariko nibyo mba ndimo nanjye nibyo mba ndimo nanjye mba ndi kuri filime ariko na nawe iyo turi kumwe tuba duciringa ugiye duhara umuntu ahita asanga ivyo ahita asanga umuntu quelque part sizo hamubura ariko na nawe tuba turi kumwe igihe cyose ntabwo yansika nta hari ubwo umuntu tuzatumara ukiringo wawe na nana tuzazane Aniseti afate video sibyo e voilà for real hari umuntu muri Amerika w'umuntu suzi yubaho shut up niga nabangugira Bira bibi banga. Sizo, ngiye wundi reka ngumbye ni shiti zanye zirabizi. Iyo ushaka ko ngubikire banga like, nk'uyu nguye ashaka kumbitsa banga tangwa ngo ntuzabivuge. Ubundi utavyo ntuzabivuge. Hari rige nibagirwa nka bigutera bo story kandi ari story yawe sha. Hari gihe ungu ya me story.
zimeze gute nyine z'ukuntu nyine byagiye ariko nyumaje kumvisa ngo nuzabivuga ari na story kandi ntabwo ugiye kubivuga none aho umva ukuri igikorwa imana isuko nibagiwe ko ari wose inteye kwa kunyuma muri kunywa hahiye koko natangira ndazitera kandi nize urabona umuntu atangiye guhita induka orange z'ukuntu byamugenze ahita nsubira gutya nyirukanze wa bicu sinakuje sinakuje kuvuga biriya bintu namwe n'ukuri ku imana nibagiye nibagiye n'umuntu wabimbwiye Je suis venu à la maison. Abisobanura ute karaganiriye cyane ikiganiro cari kiyago cyagutse cyane twarayaze kwere ariko na cyari vita tari cyiza ndatekereza ngene jo jogets umva none cyari vita si cyiza rata ntuzifatire nda nuko nazifatira ga famiye yacu bikwiriye abakazana siyo ndere iki cyane sha sha mbabari sha nkanita yine timeline nitwisore ikiganiro ndi Merci aussi. Abatubirwa mwakoze cyane kandi nshimiye n'abarije ikiganiro byari biryoshye cyane utaza none tuzakora ikiganiro nibura cy'isaha imwe gusa ntabwo tuzayirenza bizaba refresh Grace wakoze cyane merci aussi Umutoni wase ivenye mwakoze cyane mama Keza olai Aniseti yakoze cyane Aniseti shout out to you boy you my crush uyu nguyu ni Ben akubundi reka ngumbaze tutarasoza mwana ariko umuntu ari crush wawe ndakaba ari be wawe ndi ufite valeur ufite valeur ni be eh man I'm your be uri hejuru ni hejuru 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 bye Cheetah Magic